nongeye kugusuza wowe ukomeza gukurikira Urusaro TV haba uri mu Rwanda hanze y'igihugu ndetse n'ahandi hatandukanye. Aka kanya muri iki gitondo inkuru y'incamugongo itugezeho ni inkuru y'umwana w'umukobwa wo mu karere ka Rusizi aho yamaze kuba yabyara umwana yamara kubyara umwana mu gihe yihanganiye amezi 9 agatwita amezi 9 umwana ari mu nda akihangana akamutwita yamara kuba yamugeza ku isi agahita ko amwica. Ese wakibaza ubuyobozi bwa bifashe gute? Ese abaturage? Ese uyu mukobwa niki cyamuteye kuba yakora ibi ngibi? Byishi muri gifitewe ni mukanya, ariko mbere yuko nkubwira ibi banza ukore subscribe ku muntu utarayikoze, ume like, ume share, ume comment, ume bitekerezo byuko nazajya nkugeza ibiganiro umunsi ku munsi. Hinda ni inkuru iteye ubwoba, ni inkuru ibabaje kuri uyu mwana w'umukobwa watwise amezi 9 agatwita amezi 9 yamara kugira ku mezi 9 akagirana igihe cyo kuba yabyara yamara kubyara uyu mwana akamuta muri toilette. Ese yabitewe n'iki? Ikintu cyateye uyu mukobwa gukora ibi ngibi ngo yabanaga n'ababyeyi abana gusa ngo uyu mwana w'umukobwa yabanaga n'ababyeyi be abana na papa we na mama we, ubwo mama we yazaga kuba yakeka akatwite yabimubaza akamubwira ko adatwite akamutera utwatsi, ariko abaturage abaturanyi bakajya bamubwira ati umukobwa wawe uko biri kose aratwite, ariko umubyeyi yabibaza umukobwa umukobwa akamutuka, hanyuma yaje ngo kuba yamuteza papa we. Papa we amubajije amubwira ko ibyo nyina avuga ari ibihuha, ibyo nyina avuga bitanabaho, ababyeyi baje kuba bamwihorera. Gusa uyu mwana akubwije nuko bukeye yavugaga ko ngarwaye ngo ikibyimba, akavuga ko ikibyimba ngo kimubangamira, akavuga yuko ari ikintu kimubangamira, gusa akabwira iwabo ko bagomba kuba bamusuzumisha amarozi, ariko ngo ntago yari amarozi, we muri we yarabizi neza ko atwite ariko adashaka kuba yabihishura. Gusa uyu mukobwa nyine akaba ngo yarakiri n'umwana mutoya afite imyaka 20, akaba yitwa Mukahakizimana Christina, akaba nyine atuye mu karere ka Rusizi. Gusa ababyeyi be bakomeje bagira agahinda bavuga bati ibi ntabwo twari tubizi, ibi ngibi ni ibintu bidutunguye kuko uyu mukobwa ntabwo yigeze atubwira ko atwite. Gusa abaturage bo mu ako karere bavuze yuko nabo batunguwe n'ibyo ngibyo, gusa ko bajyaga babwira umubyeyi bakamubwira ko umwana atwite umubyeyi wenyine, kuko umwana yari yaramaze kumuhakanira kandi wareba neza bitewe n'uko umwana yagaragaraga yari munini, yari afite ubunini butangaje, ntabwo ari kubasha kumenya ko uyu mwana w'umukobwa yari afite inda mu by'ukuri. Ya ngo kugira ngo ibingi byose bimenyekane, kugira ngo hamenyekane ko uyu mukobwa nyine iki kintu yaba yagikoze, ya umuturanyi yagiye kumva yumva uruhinja rurimo kurira. Gusa nyine ngo kuko ngatajyaga abona umuntu twitaho hafi cyangwa se atajyaga bitindaho cyane, kuko bajyaga bavuga ko umwana twite we ntabitekerezeho cyane, ngo yamaze ngo iminota igera muri 30 atarajya kumva uwo mwana, gusa ngo aza kubishidikanyaho kuko ngo umwana yarize akanya, hanyuma ngo akimara kujyayo yagiye asanga umwana w'umukobwa aryamye aho ngaho muri iyo toilette, hanyuma akimara kureba umwana wariraga aramubura. Gusa haje kumenyekana yuko wa mwana yari yamumeze kuba yamuta muri toilette. Bafashe wa mukobwa mujyana kwa muganga, bakimugeza kwa muganga bitabaza inzego zibanze, bitabaza ubuyobozi bugiye butandukanye, umukobwa wamugeje kwa muganga. Gusa mu kumusuzuma abaganga bavuze yuko umukobwa igihe cyo kubyara cyari kigeze, gusa umwana mu gitondo bakomeza kumubaza ahakana yuko uwo mwana atamutayemo. Gusa ubuyobozi bwaje kujya muri ya toilette basanga uruhinja rurimo koko, gusa basanga rwamaze kuba rwashiramo umwuka, banapimye basanga umwana koko n'umwana wiwe, basanga ibimenyetso byose biramuhama. Gusa uwo mukobwa yahise ashyikirizwa RIB bamujyana mu maboko
yadibu kugeza kuri ubu ngubu akaba afunzwe, akaba azira icyaha cyo kuba yata umwana muri toilette. Abaturage bo muri ako gace bakomeje bagira bati aya ni amahano, ibi ntago ari ibintu bisanzwe, ibi ni ibintu bitari byo kubabarirwa, kuko uyu mwana w'umukobwa yeza kumenya ubwenge akabyara uyu mwana niyo yari kumufata akamuhereza nyina kigendera, ariko ntafata umwanzuro wo kwita amuta muri wesi, kwica umwana muzima, kwica umuziranenge wamaze no kuba yagera ku isi. N'agahinda ni ibintu bibabaje, ni ibintu biteye agahinda. Umubyeyi w'uyu mukobwa nawe agira ati njyewe nari nagiye ku isoko nk'uko byari bisanzwe, umukobwa wanjye namubwiye ati ngwino tujye ku isoko, arambwira ngo arumva bitameze neza. Kandi koko nyine, kuko yari yaramaze kutubwira yuko yaruzwe afite ikibazo, nabyumvishe nk'umubyeyi nanjye ndavuga nti reka ngende njye ko gucuruza nk'uko bisanzwe. Hanyuma nibwo bampamagaraga bambwira ko akoze aya mahano, gusa nawe ntago yarazi ko uyu mukobwa we ibingibi yabikora kuri uru rwego. Uyu mukobwa yaje kwemera icyaha, yaje kwemera ko nyine ibingibi ari we wabikoze. Gusa kuri ubu ngubu bakobwa bari n'abategarugori, ibi ni amahano, ntago ari ibintu.